Nakubwiye gute? Nakoze iki se rero? Ibintu nakubwiye kuki ukomeza ukabikora? Nakoze iki nyine? We kandi uzashirishamo. Nakoze iki? Nta soni, ngenda kugira ngo ntukambare ikariso mu gihe turi kugera. Nta soni, burya abakurambere bazaze banyice. Ah, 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 ah. Baby. Kanyenga. Nta kintu uramarira na nijoro rwose, naje nashyizemo agacupa ngira ngo wenda urampa. Ndabona papa yaryamanye na mama. Kuki? Narinze mva mu rugo atarabibona. Cyangwa noneho Mana y'isi n'ijuru, ariko ni ingenzi, ngomba gushaka umuntu uzajya umfasha nyine kugira ngo ibintu byinshi. Ariko se ubundi uriya muntu uhora anuma, ubundi uriya mukobwa amushakira iki? Kampfe kugenda, ariko si wamenya. Mwiriwe. Yego se, noneho kungendera ko nta mpamvu? Muzaniye amakuru meza cyane. Wowe se kandi? Amakuru meza washakaga, wa muntu wawe aranuma. Imbese? Ubu ariko ntukirengagize umuntu uzi wanuma ubu. Aha, ubwo ni Rohike? Wa musheri wawe. Nawe gutumye se kandi? Ntabwo ari wa musheri wawe Royike. Ninde se kandi? Nawe rero buri gihe uhora unkingira ngaho ngo Royike, ejo ejo bundi ninde noneho? Kandi na ubwo ufite benshi, utangiye kujya umwirengagiza. Ariko se mu mujyi wa Kigali waba ufite umusheri umwe bikavamo? Ehe, oya nawe se kandi, ubwo se ugiye kurya inkoko y'ubuntu? Ngomba kuyirya. Ahubwo mbwira ninde, mbwira nsoze bino bintu nze tugende. Ni Royike ugushaka. Ubwo se ugiye kwanga kuyirya kubera ko ari Royike? Royike se amafaranga aguze nk'uko yaguye? Umuntu utagira n'urwara rwo kwishima Unyumvire nawe. yakura ya mafaranga. Yakoresheje inkoko, ubundi wari wabona igisiga kimwe kimaze gutora? Nese Iyo yibye? nkoko ukuntu ingana. Ngwino yibye kandi ayikoresheje muri hoteli, kandi nawe waza ukagira vuba itarahora. Bya ni bya Twihute itarahora. Nabara namudupfite ariko. Nta namudu ufite yo kurya inkoko wowe. Royike kuko ndabizi ni umutindi. Ariko Ntabwo ubundi mbwiza ukuri, umaze igihe kingana iki utarya inkoko? Inkoko ntabwo ndayisiba. Ntabwo ujya uyisiba? Uyirya hese? Uyirya he? Nase ako wowe uracyari umwana, ntabwo nabikubwira. Mbimbwira ndabyumva. Oya, kanze sibyo, kanze tujye ngo birirwa banisha umutwe ntarekera ngo ni Royike, ntikankodeshereza inzu, nako kwirirwa kanesha umutwe gusa, nta n'ikindi. Ariko nubwo kanesha umutwe ni keza, ni akabogari. Ngomba gushaka ikintu nzamukorera, ariko se nanone nyimukorera buri nawe bikagenda gute, ko buri ari umukire afite amafaranga? Uzi icyo mfata n'icyo ndeka. Se koko Mana y'isi n'ijuru, kanoza bino byombo vuba, ntawamenya da. Gusa bikomeje kugorana mu mujyi wa Kigali, niko bikomeje kugorana. Imibereho y'iyi minsi ni danger. Ngaho landlord. Ah, kano kazi ko kagohera. Cyo ngwino mwana nkunda, cyo ngwino nkuganire, ibwire ukuntu baruta, nibashaka bababare abababara. Niyo mashini yanjye nayo imaze kugira ikibazo. Maze kugira ikibazo kabisa. Shishu, harya ka kantu nagasevinze he? Ya lisite ya ba bantu nyine twakoresheje, ndimo ndabona narimo kuyibona. Ibyo hanze aha ngaha ndabizi, abacecemba babaye uruhuri. Nibaceka niba ariko uziko no kuririmba nabyibagiwe. Mperuka kera kabisa. Ariko nabishyize. Nze mufashe kukareba aho wagashyize, ntabwo narebaga neza cya gihe. Ariko subirara nongere ndebe, subirara ongera ugende uturuke hariya nyine wongere ugaruke. Ariko chéri, nawe rwose se sinzi ibyo usigaye wigira undeba se iki? Ngaruka wongere undebe. Ntabwo ngukinisha. Ari ikintu nashakaga kureba ariko ndakibonye. Akantu wambwiraga ngo tugashyira. Oya, nako kani nakabonye, kari kari ahangaha muri hano muri home. Ni ino lisite nari ndimo nkwereka. Iyi ngiyi usigaye utuma utanyitaho se? Usigaye utanyitaho nawe. Ariko se chéri, sinkwitaho? Ntabwo ukinyitaho cyane. Ndagukunda. Aheze muri mashini. Ngwino unsange umare ibiciro, wowe nyegereza heje ikizima. Ubu umutima wanjye bakumburaga ndamutegereza ariko simubone. Hari benshi bavuga ibihuha, bashaka impamvu yo kudutanya, basanga ibyo dufatanye twembi rurinzwe n'abamarayika pe, bari mu rwanyu babiri hirya. Urukundo rwacu ruzira itiku, rutumvikana n'abo bantu batse umuriro bajujitse amaso. Uranshimisha pe, niwe muntu umva mbese nanjye nkukuririmba kandi. Wibanze murandirimba, ngwino ujya mbere ku mutima wanjye, nkwambika ikamba ry'ubwamikazi, mariza yanjye mwita umubyeyi, iyakumpaye nikurinde iguhe kuramba igoma. Chéri, uranejeje ntabwo wabyumva. Icyampa amahirwe ukaba uwanjye ubuzima bwanjye bwose, umva nkatura mu mutima wawe. Gutuye. Umva, akaba ari twebwe tuba nko muri iyi si turi babiri. Reka, turimo turi babiri n'ubundi hano mu iyi si. Umva chéri, ndagukunda ntabwo wabyumva. Sagiye birarenze. Iyo ndebye abantu bose bari kuri iyi si, mba ndeba ari wowe wenyine uyirimo wenyine. Yo, nanjye ndagukunda shiti. Umva, Ndagukunda. Ndakwemera. Umva, Ndakwemera. Ubundi hari umuntu avuga ngo Imana icyangira agasaro keza ngatakara mu muhanda, aho unyura ukantora ukanshyira mu gituza ngatura umutima wawe, ngaho tuza nanjye wumve. Chéri. Ariko ni njyewe washatse. Reba nawe imyaka tumarana, ariko tumaranye. ndakubona nkabona uri iki. Ariko wagira ngo uzi ko tudakora, tumeze nka kera tugishaka. Ongera uhaguruke murebe ariko. Ariko chéri, nawe rwose. Ongera uhaguruke chéri, haguruka. Oya, ongera hariya hariya. Hese. Urarembetse rwose. Eh? Urarembetse, nta muntu nkawe rero. Ongera wicara. Ariko Mana yanjye, ariko rwose, ariko kutakugira rwose ni ukunyagwa zigahera. Umva, njyewe rero wenda nzareke kurya, mba ndoga Ese mba warya? ndoga ryangombe. Warya se? Aka. Chéri, wumva, Imana yakumpaye nanjye ntacyo nzakora ngo kikubabaze. Habe na Nanjye kimwe. sinzakubabaza chéri. Umva, Umva. nzagushimisha paka dushaje tubaye abakecuru. Sirata n'imvi zawe uruyenzi mu bwanwa chéri. Ntabwo ziraza. Dore zirimo ziragenda ziza, ariko niyo rwose iyi si yakuzura amazi nk'ayo ku bwa Nowa, yaza umwuzure ukaturengera, urukundo rwacu rugihari, sinzigera nkubabaza. Nta kizadutandukanya habe na kimwe usibye urupfu, kuko twabisezeranye. Sibyo chou? Sibyo se? Kunyitegereza cyane se ntabwo nzi? Mwiza. Ariko rwose Ariko mama. Nawe urantaka ugakabya, urantaka Sawa, sawa. ugakabya. Sawa, Reka niyo kuzana ngaho kwa ndebera ka cyayi. kantu, ndebera ka kacyayi. Ndamuzanira Noneho ka ngire gacyayi. vuba nkore tuno tuntu turangire. Ariko Hanyuma ntegure n'ibyo kurya dore n'amasaha yanjye. Rega n'ibyo tuvuga ntabwo byarangira. Ntabwo byarangira. Ntabwo byarangira Reka rwose. Ndashaka nkurebe. kugenda ariko ngirira vuba n'ubundi ngende. Chéri, nzana izo nkweto ngende, ariko iki cyayi cyari gishyushye. Umva, sinzi ko nza kugerayo. Banza neza ziri z'umweru, ndabona wambaye n'ipantaro bijyana kiri, ariko nta kariko ariko ufite umugore kubera iki? Nawe uzanyibuza kwe. Nkibuza gute se kuri uwanjye 100%? Abo tubifatanyije, si njyewe njyenyine se? Ugomba kumenya ni Reka n'urwenge rwanjye narwo rwarakuze. Ewa. Kera niba ari imyate. Imyaka se yashizemo umuntu ku buryo cyabaye kimwe. Cyabaye cyiza, reka nkunda akantu karimo kagenda kaza. Icy'abazungu. Icy'abazungu. Abazungu. Icy'abazungu harya kimeze gite? Kinyerera. Ni icy'abanyarwanda. Kiba kinyerera. Ariko abazungu nabo baradukoroneje, n'ubu baracyadukoroneza. Urumva ra? Icy'abazungu bavuze se ngo bavuze wenda icy'abanyarwanda ariko bakomeye. Ni sawa. Umeze neza chéri. Neza kabisa. Ngiye ingofero neza. Sinigera. Reba reka ngende pe. Genda turasubira chéri. Ndabona udashaka. Ariko twari nibagiwe no gufunga. Aya sha. Ariko se wowe. Reka narabyibushye. Wabyibushye cyane. Narabyibushye kabisa. Fungire neza. Urabona bimeze bite se? Sawa. Ndeba mwari. Ugende neza. Ibyo chéri. Urakoze. Eh, chérie. Yes, chérie. Oh, urahari? Ah, Iriwe. Aho neza chérie. Bravo. Uri bite se chérie? Cyane iriwe neza. Karibu. Nari ngukumbuye cyane. Twaburanye uyu munsi wese ntabwo ugeze unampamagara. Cyane ntabwo naguhamagara, akazi kabaye kenshi, mana yanjye. Akazi kabaye kenshi. Wabonye umwanya wo kurya rwose. Wowe ntabwo nariye. Wowe ntabwo ndashonje ariko nta kibazo kuba sinzi nta kibazo. Ubwo Chérie, nanjye nari ngukumbuye numvise umugabo wanjye ko atampamagara umunsi wose. Nuko nyine Ariko byagenda. ko ari akazi wahuye nako. Sha akazi kambanye kenshi pe. Uyu munsi se wigeze urya? Chérie, Hari icyo wafashe? Uyu munsi cyo kurya icyayi, mperuka cya cyayi wampaye mu gitondo. Ariko nta kibazo. Cya mbere ni akazi. Cya mbere ni akazi. Erega iyo ngufite chérie mba numva mfite ibintu byose. Nanjye nturebe ukuntu nanganye kubera. Sha umaze kuba munini. Umaze kuba munini kabisa. Abandi ngende muto none reba ukuntu. Nicyo urugo rwiza bisobanura. Chérie, bura njya ndeba nkatekereza uburyo unshimisha urumwe. Abatari kumwe chérie. Muramuramutse munshimishije muri nka babiri. Chérie, sorry nari ndi kwikinira. Ntabwo nabigukora. Urampagije. Urampagije kuri iyi si. Ndi uwa mbere nkanikurikira. Cyane rwose. Wa mukobwa wacu se ariyo? Wa mukobwa wanjye yari agiye muri douche. Yagiye muri douche. Se wibutse kumugira inama, urabona amaze kuba mukuru. Reka se ndamuganiriza. Urabona ko duherukana cya gihe nijoro tuvuga ko twamuganiriza. Urabona uriya mukobwa amaze kuba mukuru. Imyaka 25 hafi agiye kuyuzuza. Ntabwo namuganirije ariko twamuhamagara ubuje tugafatanya. Akaba ni igitsure cya papa we, arega abakobwa basuzugura ba mama wabo. Ariko ubaye uhari yabyubaha. Muhamagare. Liza! Ngwino nkubwire. Meze neza mukobwa wasubiza amafaranga. Liza, amakuru yawe? Umeze neza? Ni karibu mwana wawe ukazi ubangutse papa. Nimvuye ku kazi mbangutse rega ndabatekereza. Urabona ko ariwe mwana wenyine dufite. Uyu munsi wagize imigisha bagushura kare. Wahise nkazagutera indi nda. Ubundi tukagira abana babiri. Hakusika ibyo papa. Umusaza se umukobwa wanjye ntiyakuze dushaka twabipanga tukabyara umwana dufite ubushobozi. Hari igihe twagira n'amahirwe tukabyara n'umuhungu. Oya tuzabyara umuhungu. Musaza wanjye si kugira musaza wanjye byaba ari byiza. Kwirwa mwese mwagiye mu kazi. Mpari njyenyine ukamwita. Ariko se ko mbona imyaka iri kwihuta ntabwo nabyara ukiri hano. Nshaka ko ukora ubukwe ukagenda dore nanjye se yandongoye ngana nawe. Ushaka muri ubukwe? Cyane rwose. Kuganira ni ugutaruka chérie, ubwo nari ndi kugira ngo tukuganirize nk'ababyeyi. Dore muri iki gihe abasore barabuze. Wa musheri wawe ndagira ngo mwiteho, maze iminsi mbona urangaye, kandi abakobwa b'iki gihe bazi gutanga keya, bashobora kugutwara umugabo. Ndagira ngo ujye ufata umwanya ujye kumusura, nushaka unarareba ugende umusasire, ndakugura utunini twawe natwo. Ariko nibyo koko rwose ajye muri Onapo, ajye muri Onapo kuko atarabyara na rimwe. Imyaka 25 nta mugabo. Ariko wari uzi yuko buriya ashobora gukoresha tura tunini twa Onapo ibyara rigahera burundu? Reka ntabwo ryahera, iterambere riri. Oya, wenda nashaka azagende amwiteho uko bishoboka byose, n'abashatse bajye bakora, nashaka azamutera inda. Ibyo bintu byo kurya kubeshya ni uzagira ngo habure amafaranga ese ubu nagushuka. Hari igihe niyo miti ushobora kuyinywa ntikore, cyangwa ibyo binini ntibikore, akantera inda. Urumva nakuzanira agutera inda ni uguhita gutwara. Dore ikibazo rero, agahita amutwara. Imyaka 25 ni myinshi nta musheri, aba abagabo barabuze. Mu myaka yacu wageraga imyaka 25 ufite fiancé bagutera. Ubu ngubu da aba yaranabyaye. None si ibi ni ibiki? Ariko njyewe icyo nanga ko umusore yambeshya akankunda bikambeshya, ugomba kumuha keya, ukamufurira, ukamutekera, akabona ko uri umugore ushaka umugabo ubereye urugo, niwe mugore ashaka. Liza, ibyo mama wari kukubwira ni ukuri, ariko nanone uzirinde ko wajya uha abahungu bose uje wese abomora, uzite kuri muhungu umwe wenyine. Kandi niyo mpamvu ubwenge agenda akombeta n'abandi bakobwa, kuko hari abakobwa benshi baba bashaka uriya. Uriya muhungu ni na mwiza, uriya muhungu ni mwiza, n'abandi bahungu baramukeneye. Uyu munsi nari ndimo nari mvuye muri dushe maze koga, kamere n'uyu munsi kuva mu gitondo sinamuhamagara. Muhamagare muvugane, ujye umuzana ubwire ko tumukunda. Sawa mwana, mara ababyeyi. Sawa mukobwa wacu. Kandi ujye witaho. Yego mama. Ariko menya dushaka umukwe ku ngufu pe. Ariko se kubona imyaka yarenze. Ariko ni nabyo. Ari kugira igikobwa kingana kuriya kikiri aha ngaha. Nta bwenge na reka ajya atanga pe. Abantu bazajya banaduseka ngo yaranagumiwe. Amafaranga dufite nta mukwe, byose kuba muri izi nzu dufite amafaranga na kuriya nta mukwe, ibyo ni ibiki? Ntacyo byaba bimaze. Umukwe naze tuzamutera inkunga. Nanamutera inda tuzakora ubukwe. Tuzabahera n'inkunga ubundi bakuru ubukwe ibintu birangiye. Naho ubundi chérie, kuvuga ni ugutaruka, ari ngukumbuye pe. Chérie nanjye nari ngukumbuye cyane we, usi bundi chérie. Karama. Bundi kuko mana yanjye. Numva twakwigumanira no ku kazi nashaka ntsinzi nkarambye muzansohokana. Muhazi ntabwo wigeze unjyanayo. Oh, nzagusohokana chérie. Nzagusohokana. Ihangane uzanjyane kuko duheruka dukora ubukwe muri honeymoon niyo heruka kunsohokana. Mbese chérie mbwira, ari hariya igisenyi ku mazi no kuri Muhazi, mbwira ahantu hamwe uhitamo ubundi weekend. Uzanjyana i Muhazi chérie, niho naheruka. Okay chérie, sawa nzakujyana. Yego uri uwanjye. Sawa rero kanjya kukwitaho. Sawa genda unyiteho. Nze gukorere akaraha maze urye. Ariko chérie uri mwiza pe. Urakoze chérie, sikugira umugabo wari mubwira ngo uri mwiza. Naratomboye kabisa. Mu bagore bose uri uwa mbere. Nanjye ngomba kukwitaho hagashya. Ngaho genda urebe ko wamfata neza. Mureba. Aha. Arumiwe. Sigane n'undi mwaka. Hello? Oui. Viriwe. Neza. Teddy. Hey. Ni myinshi cyane se? Cyane cyane oniro yigesha. Aho ndi wowe uzi akazi ukora. Ako Teddy wewe ngiruka kuvuga nabi koko. Mbwira ibyo umbwira vuba. Urafite waramutse Teddy. Naramutse neza, uragira ngo ndamukene. Ashanze umutima wanjye iyo mbyutse mu gitondo kugira ngo nkore ikindi kintu ndabanza nkagutekereza nkumva ukuntu waramutse, ariko wowe ikintu kimubaza ni ukuntu wowe umucitse ngo mbwira nabi. Ako ndeka nkubaze. Uwo mutima wirirwa uratanga imitima muri Kigali ibyo bigezweho. Reba nk'ubu Randeba arimo aranyisuza ntiwanyishyurira inzu ahubwo ngo imitima ni ibiki. Ako Teddy wabagira kutumaniya umutima wanjye urakubona ukazongera kubera ibyishimo maze njye nyine ngo mu gituza numva ukuntu umutima wanjye utuza. Uranyishyurira inzu se cyangwa ntabwo uyishyura? Uburyo uvuga neza byonyine hano ifite n'ubushobozi umwanya wo kuyishyura, ahubwo wese nabiguha ukayitwarira burundu, nkagutuza ahantu utazongera kwishyuza inzu. Menya rero ko ntabwo ufite, urayumva neza? Reka kuntwarira umwanya w'ubusa. Icya mbere uracyari iwanyu, wirirwa mama warangiza ngo uri kuntereta, uraneta gute? Please, uru rumuri rumurikira unabasha kwigerera, wambabara ukaba amahirwe mu njyana kugira umutima wanjye. Umva, izo muri zawe nta mafaranga, ujye ugenda ukunda abakene muri ku cyiciro kimwe. Please, mbabarire. Ikintu kimbabaza ni kimwe. Ni igiki? Wamaze kunyica mu mutwe, iyo umbwiye nawe mba numva ari imitungo uri kuntaka, umutima wanjye umwenyura nkaho ndi kumwe nawe. Ibyo ngibyo b'imitoma bereke, nta nubwo nshaka kubyumva, wumva neza? Ubu ikimpangayikishije ni amafaranga ya landlord. Ibyo uri kuvuga uvuga ubusa. No. Basi ndagusengera uyabone wese. Sha, ndagukunda. Arankubye koko. Ubu se umusore ukennye ntabwo azakunda? Inzu yanjye kaninjiremo. Naramubwiye ndazaza, none ndabona yarambeshye. Ubu arabona ko ibintu nzabivamo. Nyirabazungu, nyirabazungu, uresha. Bakurambere, bakurambere, mumbabarire, mumbabarire, amakosa ntabwo ari ayanjye, amakosa ntabwo ari ayanjye we. Nyirabazungu, nyirabazungu, ako nkawe nzakugira gute? Ibikosa byawe nibyo bituma bankubita buri munsi. Nakora iki none? Icara aho ngaho sha, icara. Kamanzi mutere inzuzi sha. Ntabwo ntawamenya, ntawamenya abakurambere ba abakurambere, abakurambere sha. Nyirabazungu, nakubwiye gute? Nakoze iki se none? Ibintu nakubwiye kuki ukomeza ukabikora? Nakoze iki? We kandi uzanshyirishamo. Nakoze iki? Nta soni, ngenda kugira ngo ntukambare ikariso mu gihe turi kugira. Nta soni, uragira abakurambere bazaze banyice. Urandebera ibintu ukora. Ihangane, ihangane. Ihangane rwose, nari nabyibagiwe. Ayiwe. Kandi nari ngiye kujya gushaka umuti. N'undi munsi ntuzongere kwambara ikariso mu gihe Ntabwo nzongera, ariko ndi muri aka kazi, urumva? Yego, yego. Mu gihe ndi muri aka kazi ntuzongere kwambara ikariso, urumva? Reka mbasabe imbabazi. Imbabazi zo kwandikira Ugiye, umuti. ugiye. Nari ndi kwandika umuti, nari ndi Icara kwandika. umuti bureka. Reka mbasabe imbabazi. Barambwiye ngo urumva ngo ntuzongere, baratubabariye, ariko ntuzongera kongera gukora amakosa nk'ayo, Ntabwo nzongera bazahita rwose. batwirukana kandi tuzahita dupfa, kandi ubizi ko aka kazi ariko kadutunze. Ngaho genda. Buretse gatoya mbanze nkusobanurire. Ni ukuvuga ngo sibyo, urabona iyo tugiye koga hahandi mu tuyira tungahe muri kariya Ndatubona, karompu, ndatubona. turiya tuyira dutatu. Ndatureba. Hariya njyewe ndasigara noga mu masaa 9 z'ijoro, urumva? Ntabwo turi bujyane se? Oya, babyanze, babyanze Ese ko ngo wambaye bambabariye, ikariso. babyanze. Babyanze ngo wambaye ikariso, kandi ikariso wa mugore we, Ntabwo nzongera, wa mugore ntabwo uzanshirishamo. Ntabwo Urumva? nzongera. Ni ukuvuga ngo sibyo, njye turajyana, urumva? Ugende muri rya shyamba unzanire umuti, urumva? Dore ndi kubonekerwa ko dufite abantu we. Dore ngaba. Barazasanga he? Umunsi nabona turi. Barazasanga abo bantu. Rero Muri rya shyamba barazasanga he? Byuka mukobwa, byuka sha, byuka, byuka byuka. Chéri, Mufate haguruka. mumufate arwaye igihungerwa. Haguruka, haguruka be, haguruka. Mumwicaze, mumwicaze, mwere kumuhagarika, mbaga mbabwire. Mumwicaze mbabwire. Mumwicaze mumundebesha. Muhinduke, terura amaguru. Siko yashize. Mugeze hano hino. N'uyu muswa wanjye uri umukunzi gutya, nta kintu twamukora. Kandi abakurambere batamana. Numura umujinya urashira, humura. Noneho hano mfite umuti. Uyu muti nawukuye mu menyo ya Rubambe. Urumva? Mbese Rubambe? Mu menyo ya Rubambe. Iki ni ubu ni ubwoya bw'ingona. Urumva? Urumva namwe kujya kureba ingona biba bitoroshye. Urumva? Uyu muti murawujyana mutabike hehe? Urabona aho kabasuhurije, dore dukakinguriye umukobwa, uyu mukobwa aho yagakinguriye, dore ngaha ndi kuhabona. Urumva aha ngaha nimuhagera murawucukura kobo, urumva muwutabemo. Urumva noneho niyaza nikaza kubera ubukana bw'ingona n'umujinya, urumva kazahita kagira ute gafatwa. Muzahita mumumenya. Urumva noneho uyu muti muzawitondere. Uyu muti nuko muzanyishyurije ubundi ntabwo mba nkubahaye. Uyu muti urahenze cyane. Urumva nakuye mu ishyamba rya Nuzi rya Tanzania. Ese uyu muti mugabo ko ndi kunirwa n'ibyatsi? Uyu muti ni umuti w'ingona. Aya ni amababa y'ingona, amoya y'ingona. Urumva uyu muti nawukuye mu ishyamba rya Tanzania, kandi mu ishyamba rya Tanzania haba hari ibihuku, hari intare, hari ibintu muzi biryana. Urumva uyu muti rero bawita umukunda abantu. Umukunda abantu. Urumva mukamusekurire mujye mukamuha gake gake. Urumva azahita akundana n'uyu musore. Urumva noneho aka ngaka nako, urumva buri gitondo mujye mufata amazi, urumva mukozemo muyamishagire hehe muri salo, kugira ngo inzaratsi n'ibiki byose biri muri iyo nzu zivemo. Dore mufite n'ibyugarizi, wowe n'urumukire urumukire sha bakugenda wowe ufite n'akazi kenshi. Niyo mpamvu urampa umuti, niyo mpamvu urampa umuti. Ndawuguha humura sha. Noneho akira uyu muti. None se mugabo njye biragenda gute ko umukunzi wanjye yambonaga agahita yiruka? Uyu mukobwa namutsiritse ntabwo azongera kwiruka. Urumva ngasa Nyirabazungu sha, ako uri mubiki sha? Naje muganga. Ngaho byina sha turishimye sha. Rochegamo da da turongeye turariye, turongeye turariye. Abakurambere ntabwo bari buyatwaye. Turongeye turariye. Abakurambere ntabwo bari buyatwaye. Wowe yatanze. Turongeye turariye. Turongeye turariye. Turongeye turariye. Yego sha. Akamakosa ntuzongera kuyakora. Yo kwanga kwambara ikari, yo kwambara ikariso kwawe. Ibyo bintu kari ibyanjye. Wambara ikariso uyambarira. Ntabwo nabyongera. Nawe genda rero, ubwo turaza guhura izo saha saa 9 turagenda, wowe tukomezaho ujye gushaka umuti, dore imiti yanjye igiye no kushira. Sibyo? Sawa kanyere. Abantu muraho. Neza. Nyanuba. Ubwo natangiye nangiye. Nangiye neza. Cyane. Siraga agafone kawe kamfashe. Kamfashe neza kandi ibyo byose ni akazi. Ibyo byose ni Bayi banagiye mu kazi mba nabuze. Akantwaye akazi. Akazi everyday ariko ni duheruka ryari. Baby. Ikera. Icyumweru cyose kirashishe. Kuwa gatandatu icyumweru gishize. Ne numva atari cyinshi. Ntabwo ari kera. Umva akazi kaba kantwaye mba nagiye hariya mu kazi za ntuza. Ibyawe byose ni akazi everyday akazi. Ubwo se njyewe uzanyitaho ryari? Ntabwo ubona ko umaze no gusaza. Gusaza ahubwo se bana niho? Niho mbaye. Kuva ryari uba hano? Sheri jya ubabarira ntugire ngo Imana yaguhaye umugisha niko twese tuwufite nawe. Noneho hari akantu nabonye. Ukuntu nari mwize. Nibwo bushaje nyine mfite bwo kwishimira. Ariko uzi n'ikindi? Ndaje nkwimure hano. Sure. Tuze muri Puerto Mara. Sure. Yes. Haguruka. Sure. Yes. Ibyo mubwira ni ukuri. Nzabikora. Urakoze cyane cyane. Ibyo mubwira ni ukuri. Yes. Ntabwo ngiye ko Andrew Duah yari yaranzengereje ukwezi kwarenga n'umunsi umwe ngo ni ukwirirwa ngo wicaye ngo utanyishyura inzu. Imana ishimwe ugiye kumugurira inzu. Ega n'ikirusha abandi nacyo ngukundira ubundi. Yego. Teddy rwose na kandi karame. Ndagukunda. Nanjye ndagukunda cyane. Nese unkunda kandi ukaba umbwiye ko ugiye kunshakira aparitoma nzayibamo njyenyine. Nzayibamo njyenyine aparitoma. Urumva ntabwo yamo wenyine. Ese ngukunda? Ndagukunda. Ngomba kuyibanamo nawe. Wow, Imana ishimwe. Nta kibazo. None se ntabwo twaba tujya hariya hirya tukagira utuntu tuganira? Nta kibazo. Wafunze sare? Nafunze nibwo nicaye inyuma y'urugi. Yes. Sare nawe bitara sasa n'abategura ibyo guteka tukagiye kuza sare nasoza. Karibu. Yeah? Yes. Oh, my sweetheart. Umeze ute se? Umeze neza bi. Umeze neza. Murasa neza. Umva, nsa neza iyo mbonye rinete ngo ubone neza. Bakogoshe neza umwana. Nari ngukumbuye. Cyane nanjye nari ngukumbuye n'ukuri kw'Imana. Sinihashirwa tutabona. Umva, nari ngukumbuye umutima wanjye ugiye guturika. Yesu we. Ruzi igihe reka bicara hano. Ese amakuru? Amakuru ni meza. Ni meza? Ushaka kubona intara yanjye. Urabyibushye cyangwa nuko turi kumwe? Ni ibisanzwe ahubwo ni urukundo rw'ibitero. Ntabwo uzi ukuntu ndi kubona abahinzi. Umva kubera wowe. Wagira ngo wagira ngo hari ikindi kintu se? Uhora nkubona iruhande rwanjye unungura ukaza kundeba nicyo gituma narahindutse. Nawe uri mwiza umeze neza. Mbega umugabo w'agatangaza ufite. Ntabwo mbyumva. Ni njye ushimira Imana buri munsi kubera umuhungu mfite w'igikundiro, umuhungu mwiza, umuhungu witaho, umuhungu usa neza Mana. Sheri buriya njye hari ikintu umaze kubona. Iyo umuntu agiye mu rukundo Hari ikintu kinini gitaginduka kuri we. Umva uzi noneho baba bambwira ati umukobwa wacu ko waruhutse, niko papa na mama bambwira ati ko usigaye wishimye umeze neza, ntibamenye ko ku mutima ari umuntu uri hano ni wowe kandi sibyo? Mana yanjye umeze neza. Ndabona noneho nageze iwanyu sibyo? Ndi umuntu neza uhora ushimira buri munsi umugabo mwiza yaje. Umushyitsi karibu. Utatubwiye ni karibu iwacu. Murakoze. Ntitubwire mama anyishimiye wawe uduhora umbwira njya gufata neza buri munsi, umva turakundana cyane. Yego turakundana. Ndabona ntacyo abaye, ni umwana mwiza. Shana umwana mwiza cyane sibyo rata? Rero ni mama. Amakuru se yawe? Amakuru ni meza. Mu rugo se ni hehe? Mu rugo nano hepfo gato gutya ntabwo ari kure cyane. Aho ababyeyi batuye uri kavukire n'aha? Yego ndi kavukire. Turakwishimiye pe. Nanjye ndabyishimiye kuba nabasuye mukamwakiriye neza. Yesu n'umukunzi wanjye. Wampaye koko abahaza niko yambwiye. Nta kibazo. Na mu gitondo aribyo nari nasigiye umva nyine yaje ari kubishesha. Ni karibu iwacu turakwishimiye. Murakoze cyane. Hari utwo nari ndi gukora hano mu gikari, ubwo muradusezera nimugende. Yego. Umva mama n'umwana. Nzikomera n'ababyeyi beza. Byihorere umushimira buri munsi nawe. Muri abantu babiri b'ingenzi. Ariko n'ubundi nawe mfite amatsiko. Yanjye wowe ubwo nawe famiye yawe sibyo? Yego. Mfite n'amatsiko yo kubona ababyeyi bawe. Ndagukunda cyane, nizere yuko nawe abikunda. Ntabwo uzi njyewe. Suba ikintu cyakuruta mu buzima. Utabisezeranya. Uransezeranya ko utazigera umbeshya, unca inyuma iki n'iki, kuko niwe musore wa mbere nzi kandi ukaba n'ubwa nyuma. Nta wundi muntu nkunda mu buzima bwawe kandi nawe nizere ko duhuje. Uranyeka se? Papa. Aya matara yo hanze kunywa mutayashimisha. Karibu papa. Se ufite n'umushyitsi shaka. Papa meze. Meze neza? Bite shaka? Makuru yawe? Meze neza? Meze neza nta kibazo. Uyu ni Sheri wawe. Sheri wawe? Yego turakunda. Makuru yawe mwana? Makuru ni meza. Yego. Ni sheri wawe? Ni sheri wanjye. Ko numva sinavuga nk'abakobwa. Cyangwa uracyari umwana sha ntabwo uri wakura. Oya ndakuze ahubwo si wamenye icyo nyine ni ukuntu. Nshobora kuba mbikura nko kuri sogokuru. Hajya so yitwa nde? Papa se? Papa yitwa Muhire. Muhire? Yego. Haya Muhire hagana hera? Hepfo gato ukata gutya ku mashuri. Hariya Muhire sha mwene gatubotobona mwibutse. Yego. Yego sha iso kera twajyaga dusangira urwagwa tukibunywa. Niwe sheri w'umukobwa wanjye? Turakundana tumaranye. Mwiza. Ibyo mwambwiye narabikurikije neza. Niwe mugabo wanjye. Wa nta kibazo. Nimuganire. Ariko rero ugerageza ijwi ry'abagabo. Yego nta kibazo. Zarimwigisha. Ngo vuga twumve ukuntu uzamwigisha. Ubwo nyine nta kibazo muganire. Ni karibu hano iwacu. Nta kibazo rwose. Sawa rero tumwe muganira. Uzamusuhurize papa wawe. Sha papa we yageraga inzoga sha. Uzamusuhuze. Na n'ubu irahari uzadusubira. Sawa sawa. Abana we ni papa bose ni mwiza. None ikindi gira n'umugabo mwiza unkunda nkawe. Umva unyitamo buri kimwe cyose. Oya nibyo ndagukunda. None se urajya mu kazi ryari se ntabwo wakererewe? Nakererewe nafashe umwanya natse nyine natse dosi uruhushya rwo kuza. Ese cya kibazo cya boss wawe wambwiraga mwari mufite mwaragikemuye ko mperuka ari utuntu mutumvikanaho neza? Oya urabizi ndi umuntu ukunda kumvikana ntabwo yabura kunyumva kandi nyine kandi uzajya ugira ikibazo ukihererane ndahari mama yagufasha. Nababonye n'abana beza. Umva nawe umuryango mwiza pe kandi nawe uri hafi kuwuzamo. Urumva ko ari ibintu byiza cyane rero. Sibyo ubutaha kandi nawe ujya usukuza neza. Ibi nibyo bigezweho bebe. None se ubu ngubu kugira ngo ugende. Ese none ubwo nanjye uzajya usukuza. Ese ntabwo ubinkundira? Okay, vayo karibu iwacu. Sawa. Gute se man? Bimeze utasa ahubwo ko nashakaga bya biceri. Shabyo reka rakanica kiwanyu mwara wamaye pase karankatira ngo ndi umukene asesha kukikiyemera. Ubwo nyine gahunda yanjye ngewe narayishoje, icyo nshaka ni ubukaro bwanjye. Aseke fi ubu ndaguhangaye ko reka ngwe nka turuwase Ayo ngiye kujya twavuganye se si uyazi, gira vuba vuba mani, ndimo ndatinda. Uzi no kubyibuza ko wajya Mani gusiga mpereza aterwa icyuma. ibiceri byanjye ndimo ndatinda. Keve wowe uri indiga yanjye Gira kanze vuba ngurebere. vuba nyine mani ndatashye. Nuka se kumbura nta mafaranga mfite cash. Ngo Yaguye iki? kuri phone se? Ngo nguki nta phone ngira, gira vuba vuba mani, njye ntabwo nkora kuri mama sinzi umucuruzi. Akira shajya kuri. Ngo nguki yame yose uramiye bibiri se zana hano, zana hano. Akira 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 kazi. Akira ngakira. Ngavuga ngo urakoze. N'ikindi gihe to genda wambwa urashaka kunyima amafaranga. Mbega uruzingo rumeze nka mushiki warwo. Ye papa we. Oh my God, ni wowe isi. Biteze. Meze neza. Ko waramutse byagenze bite? Yewe reka nkuzanire agatebe. Iminsi yakubereye mibi. Wicaye. None se amakuru y'imezi? Ni meza. Yesu wenda kubona ese neza nubwo wananutse ariko urakeye. Ndacyashaka kukurusha. Najya kukurusha. Njyewe urabizi nyine ndi umwana w'abagose, urabyumva buri kimwe cyose. Uri umwana wo mu bakene. Ese wari umeze gute ko twaherukana mbere ko uje ununguye, bimeze bite? Ni uko nyine numvaga nkukumbuye nshaka kuza kugusura. Iminsi yose ishize utaza kunsura, utanamvugisha. Uragenda ugatuza. Ego bakobwa bako. Nikora. Mama kunkurura ariko. Nakubwiye ngo Inshuti yanjye mama. Inshuti yawe nakubwiye kuri ya muhungu wamuzanye hano, abantu bose bamaze kumenya ko ari umugabo wawe, ubu nzaniye ishyano hano gute? Mama akamubwira. Uyobewe ukuntu bakuroza bagurira umusatsi. Uzatuza tubanza tuvugane. Ntabwo ngikunda ndakwinginze reka tuvugane ariko uzibage uzibage. Mama we nicyo kintu utari gukora nabi. Nyine nanjye ntabwo mbizi ndumiwe ni ukuri kw'Imana. Urabona ibintu byo muri iyi minsi nimba ari ibyo kubana n'ababyeyi. Sha ndabeta dore ubuzima sinabo reka nigendere. Sigara aho mama bataza kukubyina.